Ariko icyamamare nkanjye baranzi sha. Ngiye nzandika umuzigo w'indirimbo yanjye, nubwo abashaka kunca intege ntabwo bazabishobora. Kambaterereho n'akarongo mukumve. Yo yo, nigga, you got me, I got you, nigga, you got me. Yo, ngo igihe ni iki ngo uhite mfata umwanzuro wo guhitamo amahirwe yanjye, ngo amezi 9 ni mu nda ya Mary nahise mfata umwanzuro wo guhitamo amahirwe yanjye, ngo igihe yansigaga kuri metero yarambwiye ngo kandi nsize, ariko si ubundi urumva bazakirayo yewe ikirangirire nanjye urumva bazashyirayo. Ariko se kandi Mana yanjye, akahe kantu nkawe uba ugiye ko mbazi ko mundi musigaye mwaranira, ubu utangiye kuza kunsetsa? Nari nibereye mu ndirimbo, wambwiye ko utazamfasha, ubundi uje hano kumara iki? Nuko kigiye nta nubwo kiba kinansuhujije. Mwana, waretse kujya uzanaho izintu za rengemani. Warasaze. Njye ndashaka kuzabakoma ubundi mukemera karitsiye mwese muranzi se? Ubundi ibyo bintu uba wandika ni ibiki? Ergo shaje nsikama, njye se ko inshuro zawe mba zifite zashyira hasi umuzigo. Wayibonye indirimbo? Ni igihe ni iki ngo uhite mfata umwanzuro wo kugira guhitamo amahirwe yanjye. Umva ibyo nkuzana, ujye uva muri renge nk'izo mwana. Ngo ibyo bintu gute se? uba wandika. Ngo aba ari swaga, ngenda gukoma mani, n'ubundi ibyo wigiye byose. Ariko rero mani, tuvuge ibintu dusubire ngo uje hano kumara iki? Hano ahubwo gira utinje kukubwira iki. Kiye se kizima mani? Izi saa 8, ubundi uje untera umbaza iki wanga? Reba saa 8 nibwo zuzuye, ubundi uje hano kumara iki ko nakubwiye ngo Va kintu, hari ahantu nabonye icyana. Nyumvira mani, noneho nyumvira mani. Iyi si wawe. Nyumvira ibintu ubu nzanyeho noneho. Kwanza haguruka utahe mani, haguruka utahe, haguruka utahe, cyangwa se bihitemo ngiye nigendere. Ibyo ntacyo byakumara. Barabamenye mani. Ngo mudashinduka turi kumva amahene, dore impamvu tutamera nka Naija, ikinyoma cyahawe intebe kuko tudakora imiziki ahubwo ujya utazima.